tubashimiye ko muri kutwumva. Ni gute mu 1787 umugabo nka Benjamin Franklin n'abandi bari bifatanyije bazanye igitekerezo cyo gukuraho uburyo bubi bwafungwagamo imfungwa z'icyo gihe, bakazana ubu buryo bushya bugezweho na n'ubu bugikoreshwa bwo guha ubwigenge n'ubwisanzuri imfungwa, zikarya, zikanywa, zigakina, zikanavuga muri gereza. Ibi byagenze gute? Igitekerezo cy'ubwoko bushya bwa gereza cyaje mu 1887, nibwo hari hashize imyaka ine gusa intambara iharanira ubwigenge bw'Abanyamerika irangiye. Nyuma y'iyi mpinduramatwara y'Abanyamerika, nibwo abagabo bakomeye cyane bateraniye kuri uyu mugabo bitaga Benjamin Franklin, nawe wagize uruhare cyane mu mpinduramatwara y'Abanyamerika. Nta kindi cyari gihurije hamwe bano bagabo kwa Franklin uretse kugira igitekerezo cy'uburyo kibahindura sisteme ya gereza n'uburyo imfungwa zafungwaga muri icyo gihe. Kuba bano bagabo baragize icyo gitekerezo cyo guhindura sisteme yo gufungwa kw'imfungwa muri icyo gihe, birumvikana byari bibi cyane. Muri icyo gihe hari gereza yitwaga Walnut Street yari iherereye inyuma y'inzu y'ingoro y'imindura batwara y'Abanyamerika. Iyo niyo yari gereza mbi cyane muri icyo gihe. Ibi byagenze gute? Umva ukuntu byari bimeze muri no gereza ya Walnut Street. Abagabo, abagore, abana, inkozi z'ibibi zose, abajura, bicanye, abasambanyi, bose bafungirwaga mu cyumba kimwe. Birumvikana neza icyaberagamo, ntabwo cyabaga cyoroshye. Icyumvikana cyo muri no gereza ya Walnut Street, ntabwo byari byoroshye gufata uruvange rw'abantu bakoze ibyaha bitandukanye ukabafungira mu kumba kamwe gato cyane. Habaga harimo indwara zitandukanye, ubukonje bwinshi ndetse n'ibindi bibazo byinshi bitandukanye, aribyo byatumye aba bagabo baterana kwa Franklin kugira ngo bagire igitekerezo gishya cy'uburyo imfungwa zajya zifungwamo. Birumvikana neza ihohoterwaga ryaberaga hagati yabo nawe abaga uryitayeho. Abacungagereza bari bashinzwe kubarebera nabo ntacyo na kimwe bari babitayeho. Ibi birumvikana neza ibyaberaga muri gereza ya Street Walnut. Kugira ngo ubone ibyo kurya, ubone ibyo kwambara, ubashe kuba wahabwa ubutabera, nuko watangaga ruswa ku bacungagereza. Aba bacungagereza baryaga ruswa, wabaga wanagura umuntu ukamwiciramo ukabaha amafaranga bakakwihorera. Iri hohoterwa ryaberaga muri gereza niryo ryatumye ba bagabo twababwiye bateraniye ku mugabo bita Benjamin Franklin ngo bahindure sisteme. Nibyo mwabyumvise neza koko. Muri wa muryango wise uwa Philadelphia waba bagabo bashakaga kureba uburyo ki ubucucike n'uburyo bushyashya bwashyirwaho bwo gufungamo izi mfungwa, bamwitaga nawe Benjamin Lashi yazanye igitekerezo gishya cy'uburyo kizimfungwa none zafungwamo. Aravuga ati hari uburyo ki izimfungwa zafungwamo, akaba ari uburyo bwo kwigunga imfungwa buri imwe ikajya ukwayo, ikajya yitekerezaho, ikazabasha kwihana ibyo yakoze no kwicuza ibyaha byose imbere y'Imana. Uyu mugabo Benjamin Lashi akaba ari nawe wasinye ku mukono wemeza yuko impinduramatwara y'Abanyamerika yagezweho. Niwe watanze igitekerezo ati gereza ntabwo igomba kuba gereza, ahubwo igomba kuba inzu yo kwihana. Aho ni naho ijambo penitansiya ryaturutse. Uyu mugabo Lashi yatangaje ko hakenewe impinduka zikomeye kandi yemera ko icyaha ari indwara y'imyitwarire. Nanone uyu mugabo Lashi yasabye ko inzu yo kwihana yaba ahantu imfungwa zishobora gutekereza ku byaha zakoze ndetse zikanicuza mu mwuka. Lashi nyuma yo kuvuga gutyo yavuze ko izi mfungwa zimaze kwihana zajya zisubizwa no mu buzima busanzwe zikarekurwa. Iyi sisteme Lashi yari azanye n'iki gitekerezo bose babyemeranyijweho babagabo bari bahuriye kwa Benjamin Franklin. Ariko cyari kigena nanone kuba ikibazo gikomeye cyane ku mfungwa, kuko buri mfungwa yari igiye gufungirwa mu cyumba cyayo ikigunga n'undi bavugana kugira ngo ibashe kuba yakitekerezo no kwicuza imbere y'Uwiteka ibyaha yakoze. Ibi byatumye iyi gereza yiswe
y'iburasirazuba imenyekana cyane kubera sisiteme yo gufunga imfungwa zigunze nta wundi zivugana nawe kugira ngo zibashe kwihana imbere y'Uwiteka. Birumvikana neza wa muryango wiyise uwa Philadelphia ugamije guhindura uburyo ki imfungwa zafungwagamo wahise ushyira mu buryo ki uzajya utangamo amafaranga yo kuzavugurura inogereza ndetse bidatinze bagahita bubaka n'akazu gatoya imbohe cyangwa imfungwa zizajya zihaniramo. Banakomerezaho bubaka ibyumba bitandukanye muri gereza ku buryo buri mfungwa uzajya ifungwa mu cyumba cyayo bwite twabisobanuye kugira ngo yigunge yitekerezeho ibashe no kuba yakicuza. Nyuma y'imyaka mike cyane ya gereza yarasenyutse. Mu gusenyuka ariko hashize indi myaka mu 1822 umugabo bita John Haviland yazanye igitekerezo gishye n'umwinjeniyeri mu kubaka amazu akomeye cyane y'icyo gihe yari agezweho. Atekereza ikindi gishushanyo mbonera gishya cyo kubaka gereza ino ya Pennsylvania akayivugurura ndetse ikaba imeze neza ku buryo imfungwa nabo yahera itoroka. Uyu mwinjeniyeri John mu gutangira kubaka iyi gereza nshya bayivugurura yubatse ku buryo neza neza abantu bashinzwe gucunga imfungwa n'igereza aho baba bari hose hejuru bazajya bitegereza imfungwa aho yaba iri hose niyagerageza gucika bagahita bayifata. Mu 1829 igereza yari ifite ubushobozi bwa mbere bwo kuba yakakira byibuza abagororwa bagera kuri 250 ndetse buri wese akaba afite icyumba cye cy'umwihariko azajya yigungiramo akitekereza kugira abashe kwicuza imbere y'Uwiteka. Birumvikana neza iyi gereza yari yaravuguruwe hari harimo amazi aho imfungwa zizajya zikinira ndetse n'ubwiherero n'ibindi byose bikenewe muri iyi gereza byari birimo. Gusa iyi sisiteme yo kwicuza imbere y'Uwiteka yari amakuba n'ibibazo bikomeye cyane kuri izi mfungwa kuva zinjiramo ku munsi wa mbere kugeza ku isaha n'isegonda rya nyuma basohotsemo kuko bahoraga bigunze buri wese afungiye mu cyumba cye nawe uvugana none ndetse na naho bahurira. Birumvikana neza kugira ngo inongingo igerweho n'iki na cya gitekerezo cya wa mugabo Benjamin Rush imfungwa naho zahuraga na ndetse nani yabashaga kuba yavugana n'indi muri gereza. Buri munsi umwe babaga bafite isaha imwe gusa ku munsi yo gusohoka hanze bakidagaduraho gato ariko buri wese yasohokaga yambaye maske yabaga yahawe. Muri make birumvikana na n'undi wabashaga kumenyana n'undi kuko buri wese yasohokaga yambaye maske y'umukara. Birumvikana iyo babaga bari muri gereza imirimo bahabwaga ni ukudoda inkweto no kudoda utundi tuntu dutandukanye ndetse n'indi mirimo. Nyuma y'imyaka ibiri gusa mu 1831 byari bimaze kugaragara ko gereza igomba gufata abanyabyaha benshi bidatinze amagorofa y'iyi gereza yahise yongerwaho kugira ngo bayagure. Noneho mu 1832 imfungwa ya mbere nibwo yagerageje kuba yatoroka muri ino gereza ariko nago byayiriye n'ubundi yahise ifatwa kugira ngo umve ino gereza ubushobozi yari ifite n'ubudahangarwa. Niyo nyubako ya mbere yari ihenze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari yarubatswe muri icyo gihe. Noneho nyuma y'igihe haje undi mutwe mushya uvuguruza ino sisiteme yari isanze ifungwamo izi mfungwa yo kwigunga bayise isisiteme bashaka kuzana Bice Alberni nanone yari izwi cyane ku izina rya New York System. Iyo yavugaga ko gufungwa imfungwa zigomba guhura zikaganira zigakoreshwa indi mirimo yose ndetse ziganahanwa ku mubiri bisanzwe ibi nabyo byari bigiye kuzana indi sisiteme nshya yari igiye kugerwaho. Iyi gereza yamaze imyaka 142. Mu 1960 iyi gereza ya Leta y'Iburasirazuba yarafunzwe neza ku mugaragaro. Yafunzwe na Leta ya Pennsylvania. Yafunzwe byibuze imaze gufunga imfungwa zigera ku 170.